Ku isaha y'isaa munani z'amanywa nibwo abasilamu bagera kuri 65 barimo abagore 33 n'abagabo 32 bari bamaze ibyumweru bitatu mu rugendo rutagatifu Maka basesekaye mu Rwanda bakakirwa nabo basengana ndetse n'abavandimwe babo aho bahise berekeza ku musigiti witiriwe Kadafi gukomereza y'indi mihango. Sheikh Murangwa numwe mu bagiye Maka mu rugendo rutagatifu akaba yemeza ko kujya Maka bifite umumaro cyane ko iyo ugiye aho basengera uzawabaye mushya dore ko ngo haba hari ibimenyetso umuntu atigeze abona ko hari ibimenyetso byinshi biri Maka umuntu aba yarabonye ibyo rero ugize amahirwe yo kubona ibyo bimenyetso nk'ibyo ngibyo nko kubona ahantu Aburahamu yahagaze n'ibirenge byo bibihari nko kubona ahantu intumwa y'Imana yatuye naho yabaye no kubona ahantu intumwa y'Imana yashinguwe ibyo ni ibyo bigomba kukongerera kwemera Imana ugatinya Imana mu mirimo yawe ukamenya yuko ugomba kubinangarugero nibonera mu bantu ndumva ari ikintu cy'ingenzi umuntu yagombye guhindukaho nk'umuntu ugize amahirwe yo gukora umutamagire mutagatifu akihesha agaciro ndetse akaba n'intangarugero mu bantu. Ibi bivugwa na Sheikh Murangwa Jamiru abihurizaho na Mufti w'u Rwanda Ibrahim Kayitare aho nawe yashimangiye ko kujya Maka mu rugendo rutagatifu bifite igihugu akamaro. Abayisilamu bagiye bararenga abayisilamu 190 n'abandi harimo abajyanywe na RMC ndetse n'abajyanywe na kampani yitwa Fahiko bose bakaba baragarutse amahoro nta wagize ikibazo bose ni bazima turabishimira Imana kandi twongera gushimira ubuyobozi bw'igihugu cyacu kuri ibikorwa bidufasha by'indashyikirwa mu bijyanye no kwemera mu dini ya Islam byo kudushyigikira muri iki gikorwa cya Hijja kuko baduha inkunga ifatika kandi dushimira kandi duhora dushimira iteka ryose. Iki gikorwa cyo kujya mu rugendo rutagatifu gikorwa na buri wese usengera mu idini ya Isilamu ufite ubushobozi. Akaba ari igikorwa gikorerwa mu butayu aho batakambira Imana cyane cyane basengera abo basize ndetse bakavuga ko umuntu ugiye Maka aba yujuje inkingi ya gatanu ya Isilamu yo kubageza Maka. Olivier Agena, Royal TV.